reka nongere mbahe ikaze kuri Ubwami muri kano kanya nkaba ngiye kubasobanurira mu buryo bw'incamake filime y'abanyamerika yasohotse muri 2010. Ni filime yiswe Iron Man igice cya kabiri. Igice cya mbere nakibagejejeho ku munsi w'ejo hashize. Igice cya mbere kabisa, abantu musanzwe mukurikira iyi YouTube channel ya Ubwami, abantu musanzwe mwarakanze subscribe, igice cya mbere ku munsi w'ejo hashize mwarakibonye. Hanyuma rero reka nizere ko abantu bakunda filime muri buze kuyikunda. Hanyuma rero reka ntangire filime mbazaniye mbibutsa gukanda like na subscribe kugira ngo mutazongera kujya mucikwa na filime nk'izi ngizi ngenda mbagezaho umunsi ku munsi hano kuri Ubwami. Filime itangira batwereka ku makuru mu Burusiya bari kuvuga ku nkuru y'ukuntu umuherwe witwa Tony Stark yatangaje yuko ngo ari we superhero wambara cya gikostime cy'ikimashine cyiswe Iron Man. Muri ako kanya nanone bahita batwereka umugabo witwa Vanko ubuherutse gupfusha papa we witwaga Anton Vanko. Uyu Vanko nyuma yo kubona ya makuru ari kuvugwa kuri Tony Stark, nawe ahita atangira gukora akajenereta kitwa arc reactor kameze nk'aka kandi Tony Stark yambara mu gatuza ke. Nyuma baza kutwereka hashize amezi 6 Tony Stark yarabaye icyamamare muri Amerika hose, bamuzi nyine, none akajya yambara cya gikostime cy'ikimashine bise Iron Man akagikoresha arwana n'ibyihebe, na leta ya Amerika ibiri kumusaba yuko ngo yabagurishaho ikoranabuhanga yakoresheje yubaka kino kimashine. Gusa Tony Stark ntabikore. Tony Stark aza kugarura event ikomeye cyane yajyaga itegurwa na papa we witwaga Howard Stark. Akantu kitwa Palladium kowa kaba kari muri ka genereta Tony Stark yambara mu gatuza kagatuma abasha kuguma ari muzima, kakanacaginga cya kimashine ajya yambara, kaba kari kwinjiza uburozi mu mubiri we kandi aba yaranabuze ikintu yagasimbuza. Tony Stark rero nyuma yo kubona ko ashobora kuba agiye gupfa yishwe na buno burozi, ahita atangira kumva agize ubwoba na depression ikaza, akanahitamo kutagira umuntu numwe abibwira. Tony Stark aza gufata wa mu assistant we witwa Pepper Potts akamugira CEO wa ya company ye yitwa Stark Industries, none agahita azana undi mu assistant mushya witwa Natalie Rushman. Nyuma Tony Stark aza kuza kujya guhatana mu masiganwa y'imodoka zitwa Formula 1, amasiganwa abari kubera mu gihugu cyitwa Monaco. Muri ako kanya bidatinze kabisa, mu gihe Tony Stark ari gusiganwa aza guhita yatakwa na wa mugabo witwa Vanko amukubitisha ibigozi bikomeye bidasanzwe biba binafite amashanyarazi. Muri ako kanya rero Tony Stark nyuma yo kubona ko ibintu byakomeye ahita yambara cya kimashini cye, none agakubita Vanko ewana akamwemeza kabisa. Gusa nanone kino kimashini Tony Stark aba yambaye nacyo baracyangiza, gusa n'ubundi Tony Stark akubita Vanko akamunesha. Nyuma Vanko aza kuvuga yuko ngo yari yatatse Tony Stark ashaka kwereka abantu gusa yuko ngo burya Tony Stark adakomeye nkuko babikeka. Umukire witwa Justin Hammer uhanganye na Tony Stark bya danje aza gushimishwa n'ibyo Vanko yakoreye Tony Stark. Hanyuma rero uyu mugabo witwa Justin Hammer ubu nahanganye na Tony Stark ahita agenda agatorokesha Vanko wari wafunzwe muri prison, none agahita musaba yuko ngo bakorana bakubaka ibimashine bimeze nka bya bindi bya Tony Stark, ngo gusa noneho byo birenze ibya Tony Stark. Nyuma baza kutwereka habaye ikirori cyo kwizihiza isabukuru y'amavuko ya Tony Stark, gusa bitewe nuko Tony Stark aba ari gukeka yuko ngo iyi ariyo sabukuru ye ya nyuma, yitwara nabi atitaye ko ari mu bantu agasinda na cya kimashini cye acyambaye. None umusirikare w'umunyamerika uba ari n'inshuti ya Tony Stark, ibintu Tony Stark ari gukora biramurakaza, none agahita agenda agafata kimwe mu bindi bimashine Tony Stark yakoze nawe akacyambara. None agahita aza agafata Tony Stark uba wasinze akamubwira ngo natuze, gusa Tony Stark kubera gusinda bahita batangira kurwana, gusa bikarangira nta numwe ushoboye undi. Noneho wa mugabo agahita afata cya kimashini cya Tony Stark agahita kijyana ngo bazajya bagikoresha mu gisirikare cy'Amerika, the United States Air Force. Nyuma umugabo witwa Nick Fury uburi n'umuyobozi wa Counter Terrorism Agency yitwa SHIELD hariya muri Amerika, aza kureba Tony Stark akamubwira yuko ngo burya wa mu assistant mushya wa Tony Stark witwa
Natalie Rashman yuko ngo burya ari umu agent w'iyo counter terrorism agency yitwa Shield yahariya muri Amerika nyine, ngo amazina ye nyakuri ni Natalie Romanoff. Uyu mugabo witwa Nick Fury ahita anabwira Tony Stark yuko ngo Howard Stark, papa wa Tony Stark nyine, yuko ngo ari mu bashinze ya counter terrorism agency yitwa Shield, kandi ngo we na Nick Fury baranakoranye bya hafi. Nick Fury ahita anakomeza abwira Tony Stark yuko ngo papa wa Tony Stark yafatanyije na papa wa Vanko bakubaka ka generator kitwa Arc Reactor bwa mbere. Gusa ngo nyuma bamaze kukubaka, papa wa Vanko ngo yashatse kukagurisha ngo yivaniremo amafaranga, ngo none papa wa Tony Stark we utarashakaga kukagurisha ngo yahise yirukana papa wa Vanko aranamufungisha. Uyu mugabo Nick Fury ahita anahereza Tony Stark ibikoresho papa we yajyaga akoresha kera. None nyuma muri ibyo bikoresho Tony Stark akaza kuvumburamo akantu kadasanzwe. Ako kantu kaba ari akantu gashobora gusimbura ka kantu kitwa Palladium Core kari kumwinjizamo uburozi. Tony Stark rero nyuma yo kumva ko wa mugabo witwa Vanko yacitse prison, Tony Stark ahita atunganya kano kantu vuba vuba. None ya Palladium Core yari mumereye nabi, agahita ayivana muri ka generator kitwa Arc Reactor, none agashyiramo kano kantu kandi gashya amaze kuvumbura. Nyuma wa mugabo witwa Justin Hammer ategura event, muri iyo event akerekana ibimashine by'ibirobo bishya we na Vanko bamaze iminsi bakora. Gusa nanone bidatinze wa mugabo witwa Justin Hammer baza kumufata bakajya kumufunga nyuma yo kumenya yuko ngo ari we wacikishije Vanko muri prison. Nyuma nanone wa mukobwa witwa Natalie Romanoff hamwe n'umubodyguard wa Tony Stark uba witwa Happy Hogan bahita bajya gushakisha Vanko ngo bamufate, bajya kumurebera ku ruganda rwa wa mugabo witwa Justin Hammer, gusa bagasanga Vanko yacitse yamaze kugenda. Muri ako kanya Natalie Romanoff ahita ahagarika computer Vanko yari yakoresheje ahakinga cya kimashini cya Tony Stark, ya nshuti ya Tony Stark yatwaye icya gihe. Ba Vanko bagihakinze bari kugikontorora, gusa uyu Natalie Romanoff ahita abihagarika. Nyuma noneho Tony Stark hamwe na ya nshuti ye bambaye na bya bimashine Tony Stark yakoze, barafatanya bagahangana na Vanko. Vanko noneho hari n'ibirobo abamaze iminsi ari gukora, nabyo aba yabizanye hano ari kubikoresha arwana na ba Tony Stark. Gusa nyuma yo guhangana bidasanzwe, nyuma biza kurangira Tony Stark na ya nshuti ye babashije kunesha Vanko. Nyuma Nick Fury na Tony Stark baza guhura. Muri ako kanya hano hantu bari hari n'amashusho abari guplayinga y'umugabo udasanzwe uhinduka igikoko cyitwa The Hulk. Nick Fury aganira na Tony Stark, noneho nyuma bakaza kutwereka Tony Stark hamwe na ya nshuti ye bari kubashimira kubera ko ngo babashije gufata Vanko bakanamunesha atarateza ibibazo bikomeye. Nyuma filimi iri kurangira baza kutwereka wa mugabo witwa Phil Coulson uba ari umu agent wa ya counter terrorism agency yitwa Shield. Uyu mugabo aba ari kuripotinga yuko ngo hari inyundo nini idasanzwe bavumbuye ahantu mu butayu buri muri state ya New Mexico, hariya nyine muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ya ngayo nguko rero nuko nguko filime kabisa irangiye. Nari nababwiye yuko ngo nzabagezaho igice cya kabiri cy'iyi filime. Abasanzwe badukurikira, abantu musanzwe mwarakanze subscribe, abenshi nakomeje kugenda mbona filime nabagejejeho ku munsi w'ejo hashize, filime yitwa Iron Man igice cya mbere, nabonye mwarayikunze abenshi munsaba n'ibindi bice byayo bibiri bikurikira. Ya hanyuma rero hashobora kuba hari abantu muri mwebwe batasobanukiwe neza iyi filime, byaba byiza rero mugiye kureba igice cya mbere cy'iyi filime kugira ngo nyine musobanukirwe iyi filime mumaze kureba, kugira ngo nyine muyisobanukirwe neza. Hanyuma rero ku munsi w'ejo hashize, abasanzwe banadukurikira, abantu musanzwe mwaranakanze subscribe, ku munsi w'ejo hashize igice cya mbere cy'iyi filime mwarakibonye kabisa. Abatarakibona mujye kuri YouTube channel ya Ubuwami, mujye kuri YouTube channel ya Ubuwami nkuko muri kubireba hano. Nimuhagera nyine gukoresha computer ariko nyine no kuri phone birakunda cyane kabisa. Ya niba uri kuri phone yawe cyangwa se kuri computer yawe, nugera kuri YouTube channel ya Ubuwami uhite ukanda hano handitse ngo playlist. Muri kuhabona hano handitse ngo playlist. None mumara gukandaho munsi ya
playlist, murabonamo playlist eshatu, uhite ukanda kuri iyi playlist yanditseho ngo Avengers agasobanuye gashya kagezweho. Murasangamo igice cya mbere cy'iyi filime yitwa Iron Man, ubundi nyine muze kubasha gusobanukirwa neza iyi filime mumaze kureba Iron Man igice cya kabiri. Ari nayo mpamvu mbibutsa gukanda like na subscribe kugira ngo mutazajya mucikwa na filime zisobanuye mu buryo bw'incamake ngenda bagezaho hano kuri YouTube channel ya Ubuwami. Hanyuma ni munakomeza kugenda munyereka yuko zino filime kabisa muri kuzikunda cyane. Mu minsi iri imbere ndi gupanga kujya mbanzanira na seri kabisa ziryoshye cyane kabisa, ziryoshye cyane, zinasobanuye noneho neza cyane kurushaho. Abantu mukunda zino filime ndi kugenda mbagezaho muri iyi minsi, cyangwa se abantu mwakunze iyi filime mumaze kureba, ni mukande subscribe kuko mu minsi iri imbere kabisa, mu minsi iri imbere ngiye kujya mbagezaho ibintu byiza cyane kandi ewana nzi yuko kabisa muzakunda cyane. Hanyuma rero naho ku munsi w'ejo mbagezaho n'indi filime isobanuye mu buryo bw'incamake. Reka nizere ko abantu mwakunze iyi filime mwese mwamaze gukanda subscribe, mugakanda no kuri like. Hanyuma reka bereke igice cya mbere uburyo dore igice cya mbere ni iyi ngiyi muri kureba hano. Ni iyi ngiyi nayibagejeho ku munsi w'ejo hashize. Abantu kabisa mwakunze iyi filime mugende murebe iki gice cya mbere kugira ngo mubashe gusobanukirwa ibyo mumaze kureba muri iyi filime neza. Igice cya kabiri ni iki ngiki maze kukibagezaho. Niba nacyo mwagikunze mwambwira kabisa nkabagezaho n'igice cya gatatu. Ngayo nguko rero nuko nkuko filime irangiye, nahamukanya mbagezaho n'indi filime isobanuye mu buryo bw'incamake. Iyi yari filime y'Abanyamerika, ni filime y'Abanyamerika yagiye hanze muri 2010. Ni filime y'Abanyamerika yiswe Iron Man igice cya kabiri, bakayishyira hanze mu mwaka wa 2010. Ngayo nguko rero, reka nizere ko abantu mukunda filime zisobanuye mu buryo bw'incamake. Reka nizere ko mwamaze gukanda like no kuri subscribe.